Aragize ati urumva gukora imibonano mpuzabitsina mbere ya mariage hari icyo bitwaye cyangwa biragitwaye bishobora no bishobora kugitwara bikanakijyana tu oh yes kanyira ubwite aganiriye na mugenzi we bakavuga bati rero sex before marriage nta kintu dutwaye why not mutayikora mubyumva kimwe mwumva ko risk niba mwabaje kubiganaho mukareba risk mukareba nicyo bibamariye byose mubyumvikanaho risk muzabasha kufatanya kuziha cyane ko nagize burya nsoma hano urumva biranafasha relationship ukuntu Kamisimbi shema ry'iwacu kirame mama muhora cyeye sigira shenge mama mbyaye reka murate bishekera urugori rwawe n'urusagamba Kamisimbi shema ry'iwacu wasamye ndanje ntiwazuyaza ubushongore bwose ubufasha hasi upfura bwinshi ngo nta umwana ugira ipfundo ry'urugo rwawe ndakunda cyane mama ndakunda natwe turabakunda hello guys mumeze gute je usare Hey, umeze neza? Yeah, I'm okay. Urakomeye? Nkumbuye mama. Mutima uratera neza. Uramukumbuye? Hey, najya ngo muri. Ntawe muri kumwe. Ne, naha ndamuhobera cyane. Imuhobere pa mu nsohoreza. We ki wa mutipe dukorana ikiganiro. Ewa, naragukunda cyane, cyane. Yeah, okay. Tufite umukobwa usubwenge ga. How? Hese iyo uzukabwira abanyarwanda ibintu bibe mu mutwe urumva udakaze. Ya nyine nge zo ngo harimo ibintu byagirira abana kamara Wowe n'uzajya abasha kugira icyo atoramo Mubwire uti nzaza tuganire turebe ko hari cyava Taka ukubiterwa Eh yabo bitase aruburu aga ko mukobwa we bagira bazizina The shooting ibyo n'ibindi Hari ababyeyi bashakira abakobwa babo tipe kamutete Sibyo nitwabivuze se unterete Oya igihe hari igihe umukobwa hari igihe mama w'umwana wabona nta kintu yibwira kijunjamishije akamumuzanira akaba ariko ari umuti wabungu wabungu mujya muzana wenda wazana nk'umushuti wawe umukobwa kugusura ukicarira ku kabaraza ariko wabaye ntayi kwibyo byintu cye munsi Ewe izagorana ariko rera byiza iyo ufite umubyeyi gushyigikira abenshi barihisha tigenda umwakire mu nzu ntimuha agafanta agafanta kaguha n'udufaranga tike kumugurira agafanta akurunguruka atakubona imboga mu menyo ariko sha ari ababyeyi bazi ubwenge kandi ndababandi ngo nutamushaka ngo ndaguca unce Ariko ubundi babikwiye umubyeyi yabona umukobwa we cyangwa umuhungu wageze mu myaka iyo ngiyo se kumushyigikira si ibintu byiza mbere yuko abikora yakabaye yicarana nawe akamubwira ati mbese ko mbona ntarabona wenda inshuti yawe iza kugusura y'umukobwa cyangwa y'umuhungu ubundi bimeze bite kuki utanyisanzuraho nyine ukamwiyegereza urya kubwira buri kimwe niba wenda ashobora kuba yumva atanagira na communication n'abakobwa cyangwa se abahungu ibyo nabyo ukabimenya kamenya umukobwa wawe ko Ako utagiyeho ngo uvuge waraniranye ngo bla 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 ubundi ngombana ntacyo uzamarira cyangwa nanone yabona uzana umusore uno munsi ejo ukaza n'undi What is that? Huh? What's wrong with you? Ese bari abahungu ni inshuti zawe abaje kugutereta bose muratereta bose urabate nana wanjye Heze bite mukaganira kagu kingingo nk'umuntu mukuru nyine kwerako nyine mwaganiriye ugera ukamwemeza none akakubwira ukuri akakubwiza ukuri nkaza kuba ati n'ufite zanjye cyangwa se gutya na gutya ariko ntago mwabigana henshi urebyereshatu akikubeshya kuko yababona ko ubiri muri seriye ababyeyi baciringa n'abana babo cyane cyane iyo bamaze gukura byari byiza yo mu kibana kabona nyine bituma nawe ataniheza imwe na rimwe hari igihe yiheza akajya ajya hirya nyine akajya
aho tari bumubone kubera iki aragutinya rimwe na rimwe amugora mubaza ibibazo bimurenze cyangwa se ukanamubwira nabi ukamubwira nabi ukamubuza ibi cyo umva ashaka ariko ubundi bisaba ko muganira nka ba bro na ba sister cyangwa ikintu nyine mukaganira mwese mwisanzuranye eh hombi ukaje koraho ka acting nk'umubyeyi ariko ka acting nk'inshuti yes ibintu bikagenda neza so guys reka twihute cyane twinjire mu ngingo yacu y'umunsi ingingo yacu y'umunsi rero iragira ite ariko guys muwa mubona ibintu tuganira hari ikintu bibafasha cyangwa tuba duti inyuma yahuye bana banje dore nabo ko umusatsi fite ordinaire do akada ndizera ko ibi bintu bigera gutya bikabafasha ntaga yingombwa ngo ufate ibyo twavuze ahubwo ikingenzi nuko ufate ino topic tuba twazanye nawe ukayishyira mu buzima bwawe ukavuga uti ngewe byaba bimeze bite hanyuma rero Miss Ruganze ukuntu gahunda zimeze topic nzanye hano iteye ukundi kundi hari abo turi buze kubyumva kimwe hari nabo tutari buze kubyumva kimwe ariko buri muntu wese afite uburenganzira bwo kubyumva uko abyumva nta n'umuntu ducira urubanza kubera iki uko umuntu abyumva nibyo bifite agaciro birashoboka ko byaba atari nabyo uko byumva sibyo irashoboka ko uko wowe ubyumva nka Fiette nka Miss Ruganze bitari byo rendo byumva mu buryo butari byo ariko kuri iyo revu byumvaho nyine ntabwo dukwiye kugucira urubanza njira urubanza utese cyakoza dushobora kuza tukavugaho ibyanya byo kumva siko burya narinzi ibintu bitari byo ukumva wahita ubihindura umukunzi wacu yaragize ati ese aha yaragize ati urumva gukora imibonano mpuzabitsina mbere ya mariage hari icyo bitwaye cyangwa biragitwaye bishobora no bishobora kugitwara bikanakijyana tu oh yes biragitwaye cyangwa ntacyo bitwaye ahangaha umuntu avuga ko abyumva ashingiye ku mico ye kuri experience ye ashingira ku bintu byinshi ntugendere ngo kuko mu Rwanda ngo kuko ndi umuruki hari n'umuntu ushingira ku myemerere yo kuko wenda ndi umurokore ibyo ntitubyemerewe none se batari abarokore bo barabi eh hari ababyemera bakabikora mu Rwanda uretse ko hari n'abarokore batabishingiraho nase ha ndi byaramwero na muhima hari n'umuntu uzi ko mu myemerere ye atabyemerewe ariko akabikora cyane kuko hari imyemerere y'idini hari n'uwo nawe ubwe n'imyemerere y'umuntu ku giti cye hanyuma wowe ubyumva ute mbanze reka mbanze njyewe nshingiye kuri ibi bintu bingahe hari icya mbere imiterere y'umuntu we yagezemo icya kabiri imyemerere nayo ndaza kuyirebaho ariko nago nyinjiramo cyane ahubwo ndatinda ku ruhare rwa nyirubwite nka nyirubwite aganiriye na mugenzi we bakavuga bati rero sex before marriage nta kintu dutwaye why not mutayikora mubyumva kimwe mwumva ko risk niba mwabaje kubiganaho mukareba risk mukareba nicyo bibamariye byose mubyumvikanaho risk muzabasha kubifatanya kuziha cyane ko nagize gutya nsoma hano urumva biranafasha relationship ukuntu birayifasha gukomera kwa avansa kubustinga kubera ko hari uburyo n'ibindi bijyanye nabyo iyo tuvuze imibonano ntago bigarukira cyane ku guhuza ibitsina n'andi majesite arimo ari aho hafi ajyanye nabyo hari uburyo bifasha gukomera kurukundo icyo bita kwitanaho intimacy biterwa na banyirabyo ariko bigaterwa nyine na banyirabyo ko urumva ntago kuba wumva ko ntacyo bitwaye mugenzi wawe nawe agomba kubyumva kimwe nawe oya buri wese abyumva uko bitewe n'impamvu buri wese abyumva uko bitewe n'impamvu kandi ntawe twajudging hanyuma mukazihuza yes niba mubihu muhuza nta force yego
mwebwe ubwanyu bibarimo mubikunze mwabihisemo tujye hanyuma rero nka nababwira nyine nubundi ngira ngo hari ibindi biganiro nagiye ntegura ese imibonano imaze iki mu rukundo ubundi se kuki bayikora baraja kuki nyine kuki se abantu barindira nyine mariage uko biri kose hari kimaze bazabikore bisanzuye bisanzuye ya mico ya myemerere itabagonga kubagonga se byo byahindura iki ese ubundi yo babaye mariye ya mico ni myemerere bwo iba yavuyeho nibyiyumva nzabategura ikiganiro hari ibyo bita kamere muntu hari ibyo batse kamere muntu imyitwarire n'imico ntagireba bashaka mbo ubundi umuntu agira kamere kamere ifite ibifite uburyo yubatse hari ibice by'ingenzi rero bigize umuntu ngira ngo nigeze gukora ikiganiro gitoya kuri psychology for better life ariko nzongera ngisengure neza kigaragaza uburyo ki umuntu agira igice kigira ibyo kimusaba aricyo bita ID ukaba ushobora kwifuza kurya ukifuza kwambara neza ukifuza gukora kunywa gukora iyo mibonano gusura abantu ibyo byifuzo byose bigenzurwa n'igice cyitwa ID hari igice rero kindi cya kamere yawe ari wowe ibizi nona okay ngiye kwambara inkweto ngiye kwambara ishati ngiye kwambara ngiye gusokoza kugira ngo mere gute ngiye kugenda hariya ndabyanze cyangwa ndabyemeye uwo wowe wako kanya uriwe ariwe ego ngiyewe ngiye wanona ibyo nabyo hari cyo bifasha umuntu kugenzura ibyaba mu bya buri munsi hari n'ikindi gice rero cyitwa spa ego icyo gice cya kamere kigizwe n'ibintu by'indangagaciro za kirazira varizi bya bindi biri mu mico na myemerere y'umuntu bimeze nkaho ari role model role model ngira ngo urabyumva bya bindi byitegereza umuntu agendera ntabwo nakwambara akajipo kageze hasi kuko bambwiye ko ari icyaha ntabwo nadefiriza bambwiye ko ari icyaha ntabwo nanywa inzoga bambwiye ko ari icyaha ibyo bintu biba bigenzurwa n'icyo gice ntabwo nagwa amata amagaze ntabwo narya umugabo ataraza bambwiye ko kizira ngo ntabwo nafata inyama imwe muzo ntetse ngo nyirye ngo ni bibi ntabwo bita njye hari n'akandi kantu numvishe ngo abisilamu bagenderaho ngo ntabwo nakwima umugabo ngo burya ngo ni bibi ngo situasiyo yari yose naba ndimo umugabo aba yabishaka imibonano ntabwo namwima ngomba kumuhereza igihe cyose abishakiye naba ndwaye naba ntarwaye pa kuba bishatse ubwo rero aba yarabifashe gutyo akabyemera ibyo bintu rero akavuga ati ibi bintu kugira arinde iryo iyo varisi iryo hame ibyo rero nibyo bigaruka inyuma bikatugenzura kufuti hose imibonano mbere ya mariage none se nubundi kuba ndi kwiyumva nabi cyangwa nge nawe tutameranye neza nkemera nka bibabariramo akabikora uko abishaka byarangira nkagenda nkarira ukarira nyine ubumeze nkaho uri gikorera ni nabyo bigonga abantu kubera ko nyine akenshi njo nazaba nanarwaye trauma noneho akenshi iyo wa muntu nakubwiye witwa igongewe ananiwe guhuza ibyo bico byombi byazandagaciro na bya byifuzo urashaka gukora iki cya gice kindi cy'ibyo watojwe ntago kibishaka bimeze nyine birarwana biba bivuga ati ndagikora ntagikora ndagikora ntagikora ndagikora ntagikora ese nitubikora erega buriya mbere ya mariage ese umubiri na none ukabwira ese umukunzi wanjye kunumva ntacyo mushinja ubundi kandi nanjye nkaba numva mbishaka kandi nanjye nkaba mbishaka ugasanga uri kurwana n'iyo mitima yombi so ubwo aho karakanyuzemo kugira ngo twumve mekanizme y'uburyo ibyo bintu biba ariko urumva ko umuntu ashobora kuvuga ngo nibyo nibyo bishobora gutuma uvuga ngo mariage sex before marriage cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina mbere ya mariage mbere y'ubukwe ni byiza cyangwa si byiza bihita bishingira kuri icyo kintu cya umuntu yakuze abifata gutyo hanyuma urumva ko bishobora gutandukana bitewe n'ukuntu umuntu yatojwe n'iki n'iki byose
hari umuntu rero witubice ucakakaguza akavuga ati ibyo rero ibyo natojwe ndi kubona bitago bidakora ngewe sex before marriage nta kintu ntwaye reka mbaze umukunzi wanjye numve nimba nawe nta kintu ntwaye yego ukabona nta kintu bibatwaye mwembe baba ati rero okay cyakoza tuzirinda cyangwa atazaba gusama imbura gihe cyangwa se tuzirinda kugira ngo atazabaho iki byose niki cyangwa se twateguye bino kugira ngo ibyo twapanze n'ibintu aponyoka tuzabyakira bigize twitware guca donc bisaba ko mubiganiraho yes uri ikime no kubikora ku ruhande rwawe wenyine ku ruhande rwawe wenyine ukabikora kandi mugenzi wawe utazi side ye ibindi byo nubwumvika yes turabyumva kimwe abadukurikiye se bo barabyumva nawe rero afite ukuntu babyumva ese sex before marriage imibonano mbere y'ubukwe hari ikintu hari ikitwaye cyahire gitwaye yanyine ubyumva ku ruhande rwawe reka tugane ku musozo reka tugane ku musozo mvuga ngo mu buryo busanzwe twagiye tubagezaho ibiganiro bitandukanye bigaragaza akamaro ko gukora bimwe mu bikorwa bitandukanye bifasha urukundo cyangwa se bishobora ku boosting urukundo uko kwitanaho kumeze gutyo hari cyo gutanga n'ikimenye imenyi kubashakanye ngiyo ngingo ifasha kubaka urugo nimba rero ifasha kubaka urugo mwaramaze gushakana mu gihe mukiri gukundana why not bitatangira gukura azirongaze mu byumva cyo azirongaze mu byumva cyo ruba ruruhe urugo rega siriya nzu ni mwebwe nyine ni mwe iyo miriye muri gukunda uko muri gukunda nako bita naho kugira uti okay ya mu byumva kimwe mwumva nyine ntacyo yatwaye you go ahead ya hanyuma nimuze kudutera amabuye nuko tubyumva gusa tuba duhuje uko tubyumva n'ibyo twagerageje gusoma n'ibyo ducamo mu buzima bwa buri munsi hanyuma namwe mufite ukuntu mubyumva ese mwe mubyumva gute hari icyo byabatwara hari icyo cyangwa se mwagumya mugashimangira izo kirazira n'indagaciro n'imyemerere yayo byayimeze bite tugasoza tuvuga tuti amuhungu we ntubeshye uwo mukobwa ngo kuko umukunda ngo ubwo bavuze ngo sherimbo hari ikiganiro numvisha ngo ibi bintu ngo ntari byo ngo dutangire dutangire oya mwicare murebe think big twice mwicare murebe ibi bintu tubigiyemo ni gute ndi proteje nk'umukobwa ni gute ndi proteje nk'umuhungu ku buryo ntasama imburagihe ku buryo nta bindi bibazo byazamo se ubundi bwo ntabikoze ndabiki ntabikoze ndabiki mbikoze se byo ndabiki yes biraza kumfasha inyungu ziri mu kubireka inyungu ziri mu kubikora ukabalansa inyungu nyinshi wowe ubwawe ntabwo tukubwiye ngo gihendu uhite utangira oya ntabwo uhitiramo icyo ukora yego wowe uhitemo icyo wumva kikunogeye hanyuma niba gihuza twababwira iki nababwira iki rwose yego nidagadura uruganze uruganze rwogera yes ngayo nguko rero twari tuzanye topic kugira ngo nayo kandi first of all cunga ko koko ari urukundo twe turi kuvuga ku bantu bakundana abo tuvuga ku bantu babeshyanye abantu bakundana bafite ubanze cunga ko uwo muntu aragukundana urebe ko utamukunda cyangwa se wenga gukunda ariko ntagukunda na guhari yego hanyuma uyitura yitumenye icyo gukora yes yes guys turabakunda cyane niyo mpamvu tuba twateguriye ibiganiro Miss Ruganze Poetess wakoze cyane wakoze nawe ndizera ko n'abakunzi bacu nabi ikiganiro cyabaryoheye nimba cyakuryoheye kuna like mukore subscribe ucunge nimba wakoze subscribe aho hasi ako kazogera gasa umutuku urebe nimba kagisa umutuku nimba kagisa umutuku ugakoreho hanyuma ujye ubona ibiganiro tugenda tubategurira tubashyiriraho nadusangiriza abandi inshuti imiryango kugira ngo dukomeze kwaguka tunabibutsa ko kandi tubahuza n'inzobere tugaruka ku bintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ushobora kuba ufite ikibazo ukeneye kuganira n'inzobere
therapist ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tukagufasha kuguhuza n'umutherapist ushobora kugufasha ku kibazo icyo ari cyo cyose waba ufite cyangwa ushaka kwimenya mu buryo bumwe cyangwa se ubundi hanyuma reka tubanane mu biganiro bitaha naho ndabakunda cyane.